umuntu umaze akungatiye ati ko waboze yigi agize gutya ngo waboze tino byazambye abahungu bari bahasanzwe banje baravuga ngo mbega igiheri noneho urumva nyine ni ibintu biga ngo Lidia kuse ngo Lidia wamuyoberwa ngo Lidia ngo ni wa mukobwa w'inzobe utajya uburangaheri mu maso le premier z'ukwa gatanu rero certificat mba ndayibonye ikaze ku mubyeyi magazine niba uri mushya hano tuguhaye ikaze njye nibahizi umutesi Lidia niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine muri aka kanya rero tugiye guserebra tugiye kwishimira ibintu bibiri nagezeho kandi nimwe mwabaye motivation ibyo bintu rero ni ibihe ikintu cya mbere ndabashimira yuko twageze ku ba subscribers 2025 merci beaucoup mwarakoze cyane gukora subscribe gukora share kumpamagara kumvugisha kugura biriya bintu mbereka mbese mwarakoze cyane ndabashimiye cyane ndizera ko tuzagera n'ahandi kure cyane hanyuma rero ikindi kintu cya kabiri ni certificat ebyiri izi certificat ebyiri nabonye zijyanye n'ibintu byo kwita ku rugo zijyanye no kumenya mbese uburyo waba mwiza kurushaho bya gisirimu hanyuma rero muraza kunyihanganira mfite aka gripe nzajya nshisha muhorore mu byihanganire hanyuma rero dukomeze mbabwire ukuntu byagenze gute rero kera nkitangira kuba umwangavu nibwo natangiye kuzana uduheri nkagenda ngira uduheri mu maso bikagenda bihinduka rimwe bigashira ubundi bikiyongera ubundi mbese bikagenda bisimburana urumva no kutamenya nyine bikiri kubitera gutyo uko umubiri ugenda uhinduka uko umubiri ugenda mbese uko ngenda nkura nabyo bikagenda biza rimwe na rimwe bikaza ubundi bigashira rimwe rero ngiye kwiga muri mwa kane mama yaramperekeje ku ishuri bari kutwakira nagiye mu kigo kivanze noneho abahungu bari bahasanzwe banje baravuga ngo mbega igiheri noneho urumva nyine ni ibintu bigaragara mu maso ni iki nanditse ko ari ibintu ndwaye wenda bizakira simbizi mama rero nyine ubona biramubabaje nuko turajyana turiyandikisha banyereka aho kuba banyereka aho nzarara ishuri ibiki ibintu byose agiye kunseza nyine arambwira ati rero wihangane bizakira umva ibintu byinshi cyane hari ibyo ntari bubabwire nuko ariko hagati aho ngaho akajya anyoherereza amavuta yanyoherezaga amavuta haba ari umuntu wenda ugiye hanze cyangwa se uzaza ugasanga nyine arambwira ati uzandebera amavuta y'umutesi gutyo afite uduheri ibintu nk'ibyo ngenda nyabona rwose bigakira nuko no muri vacance nkajya kwivuza ku mudayimatologe akampa imiti gutyo rero byakira nkaba ndabyibagiwe nyine byakongera bikagaruka gutyo nkongera ngafata ikintu nisiga bibaye aho ngaho nuko rero ntangiye gukora ntangiye akazi ubwo nyine n'inyuma nararangije kwiga kwa kundi abantu baba bari kuganira umuntu umwe aravuga ngo Lidia ngo se wamuyoberwa ngo Lidia ngo ni wa mukobwa w'inzobe utajya uburangaheri mu maso nyine turaseka kuko nyine ntabwo kaburaga nabaga mfite agaheri mu maso ntabwo kaburaga bibaye aho ngaho ubwo ni nko muri za 2012 nuko bibaye aho nkajya nyicaka amavuta
kwisiga ngahindura uko bambwiye gutyo gutyo noneho ejo bundi muri bibiri turi bibiri na makumyabiri na kabiri ego bibiri na makumyabiri na rimwe na makumyabiri na kabiri nibwo noneho byabaye byinshi ariko hagati aho iyo ntwite mva mbasa neza rwose mba mfite agapfu gasa neza nta kibazo hanyuma bibiri na makumyabiri na rimwe twaduhere nyine tutajya tubura nari meze neza pe aho nari meze neza nca ahantu ubwo barambwiye bati rero iyi masike niwe wakoresha nijoro kugira ngo use neza noneho bya bintu bivemo noneho hari ukuntu abantu bacuruza amavuta bakubwiye iyo wisize amavuta wenda ugahita ubona bibaye byinshi biraje bahita bakubwira ati uko biri kuza rero ubwo biri gukira biri kuvamo mu mubiri komeza nuko bampa masike gukoresha nijoro hari harimo kokombure sinibuka n'ikindi kinini n'utundi tuntu twari tuvanzemo ubwo ndagiye nijoro ndakarabye ngo ngiye gukoresha masike nyine ndayisiga na n'iminota makumyabiri yashize nahise numva nshyushye mu maso numva biranze ndakaraba ibiheri rero niko bitangiye kuza yoyoyoyo biza ari byinshi mu maso ku matama mana we nasaga nabi pe nasaga nabi noneho nkumva ko icyo bambwiye cyose nagikoresha nakigura amafaranga yose nabaga nayaguze amavuta isabune ibiki ibintu wakoresha rimwe ngeze aho ngira umujinya namaze kugira ibintu byinshi cyane ndagenda ndabifata byose ndajugunya muri toilette ntabwo ngiye kubireka bizagende uko bishaka noneho nza guca ku muntu uwacuruzaga amavuta nanone hari creme yampaye na rosio n'isabune ko nakaraba agatembo arambwira ati nta kibazo iyo ngiyo uyigumane ndakarabye icyakoze mbona koko noneho biri kugenda bikamuka biri kuvamo na creme nkabona hari ukuntu ndi gukira ariko still nkabona kubera skin yanjye ari y'amavuta kandi yiyenza nkabona n'ubundi ndacyayaga noneho ayo mavuta yari amavuta yekerisisi nubwo nakiraga ariko nabaga ndi gutukura nkabona nyine birenze ya nzobe yanjye nkabona ntabwo biri normali nkavuga se ndi inzobe ntabwo nkeneye kugira ukundi kuntu nsa se ni iki cyamfasha gutyo niho rero mwabonaga ko icyamfashije cyose amavuta yamfashije yose yahitaga nkora video nkababwira kugira ngo n'ubundi nawe ubone ikibazo nk'icyanjye ya nawe abikoreshe sibyo nuko bizaho noneho kubera kwiyenteresa gushaka kumenya ese bimeze gute ndakoresha iki shamwihangane nabwiye ko ndwaye aka gripe kandi numvaga ntagomba kubyihererana nuko noneho nza guhura n'umuntu wo muri farumasi arambwira nyine nari nayaze koko kandi hari nka saa tatu agahanga ubona kuzuye amavuta noneho ndamubwira nyine ese ubu nakoresha iki nyine urumva nari nkiri gushaka kuko ntabwo nashakaga ikintu gituma mba kinyekeresisa kandi n'inzobe ariko nashakaga gusa neza nta gaheri nta hovu kandi nkeye nyine nk'ubuntu w'ubusirimu koko njya mbibabwira rero ikindi nari mfite ni nk'aho nari mfite indoto zo kuzabaho nsa neza nisiga amavuta nkaraba nkisiga amavuta nkagenda nta fondote noneho arangije arambwira ese wisiga ayo mavuta ndamubwira arambwira ati rero reka nguhe tuno dukreme hari icya mbere urabanza ufate vitamine c hanyuma ukurikizeho harakandi ga kreme na karosiyo yampaye noneho gafasha gukosora uruhu kugira ngo inkovu zigende mbese imperfection zose ziri mu maso zishire nako arakama noneho harakandi ga kreme nanone yambwiye
ndi bukoreshe ndabwanire rero ibyo byose umbwiye ndabifite ariko nyine kubera kuvangavanga no kwisiga nta resulta ndi kubona ndambwira ati rero skin yawe ni sensible kandi ni amavuta ni oil skin izi produit nari nkubwiye niwihangana ukazikoresha uzasa neza atari ku kindi niba ufite oil skin kandi sensible nago wakagombye kwisiga oil nyine amavuta ya oil ahubwo umuntu akoresha creme cyangwa se ugakoresha kari akarosi ariko kaba kari hagati sinzi ukuntu ntago nduka neza izina ryayo ati wowe ugenda ubikoreshe ibi bintu birahenze atari ko uzabona resulta ushaka ndagiye sha umva ukwezi kwa mbere ibyumweru bitatu bya mbere buri muntu wese arambwira ati byagenze gute uri kwisiga iki bimeze bite nuko ubwo rero nsubiye inyuma gatoya icyo gihe byari bimeze nabi nari ndi kwisiga nyine amavuta bampaye aye kirisi sagira gute umuntu amaze akumbwira ati ati ko waboze agize gutya ngo waboze noneho byazambye ndavuga se umuntu muzima arabora ese noneho bigeze aho kumbwira ko naboze mana agahinda karanyicanye nta kundi kuntu nari kubigenza mfata icyemezo ndavuga nti ayo bisaba yose ndabyuka hari ikimina mbamo naragiye ndateranya amafaranga bambwiye ndagenda ndabyishyura ndabikoresha niho rero natangiye gusa neza aho nciye bakantangarira bati byagenze gute wakoze iki umva nanjye rero nkajya nkababwira nti mva wakubwira ko nta na fondote nkajya nkoraho gutya nta fondote nisize reba ni skin yanjye umva ibyishimo biranyica noneho rero nkagenda nyine nkora izo video nkababwira uko etape zose umva icyo nabaga ngezeho narababwiraga urebye neza wasubira inyuma mu video ukagenda ureba nyine ukuntu nagiye ntangira n'ukuntu nasaga nuko noneho weekend imwe nakira apele nyinshi abantu benshi banandikira bambwira nyine nabonye uko amavuta uko wagiye ukiri ibiheri nanjye mfasha nabonye mbese gutyo ariko hagati aho niko nagendaga nyine nkareba ese abantu bafite oil skin bakoresha iki dry skin bakoresha iki combination skin bakoresha iki gutyo noneho sinzi ukuntu nabitekereje navuga ko se noneho ok maze kumenya icyamfashije noneho ngomba noneho kugira ubumenyi bufatika yego nibyo nsoma ku mavuta nibyo nsoma ku masabune wenda ubikeneye akambaza ati nakoresha iki nkamenya icyo mubwira ariko ngomba kugira aho mpera nanjye akibaza se nziga gute ubwo bumenyi nzabubona gute noneho hari umuntu w'inshuti yanjye twaganiriye ngira ngo muri apres midi y'iyo weekend ibintu byo kwiga mbese uko ubuzima bumeze arambwira ati ariko nkurikije video ukora ukuntu wita kuri skin care n'ibiki byose ugomba gushaka nyine ubundi bumenyi ugomba kongera ubundi bumenyi numva birantunguye ndavuga ngo ntabwo bishoboka none ni gute utsomamo ni gute ubona ibintu ndi gutekereza ni gute ubona ibintu nari ndi gupuraninga ati kagira inkuru ndamubwira nyine kuno byagenze ntabwo ati rero noneho shaka mbese ibintu ushaka kwispecializamo hanyuma umbwire nyereke turebe nyine ngufashe ko niba wabitekereje nanjye nabitekereje hari icyo dushobora kugeraho okay sawa ndagenda shakishije ariko mpita nibuka ka kantu k'amavuta ko gusa neza nuko mpita mbona nshaka nka topiki nk'icumi mbonamo nk'eshatu na kwiga ariko nkumva ni ibintu biza
bizafata nk'andi mezi abiri cyangwa nk'umwaka. Iya mbere rero yari iyi ngiyi ya Understand Your Skin Masterclass for Beginner Edition. Noneho ubwo yari iri muri izari courses nk'icumi, ako mbonamo nk'ebyiri nizo nshobora gukora nyine, kuko nta notion n'imwe nari mfite wenda uretse gusoma, ako kwiga ndabwandika ntangiye kuri iyi ngiyi Understand Your Skin Masterclass. Nuko ubwo maze kubimwereka ahita ambwira atoke noneho ati bonne chance, bonne chance ngaho ntegereje kubona iyo certifica. Ndavuga se noneho ubu nabivugiraga iki koko? Nuko byari birebire nkomeza kubitekerezaho, nuko ndavuga oya, ibi ngibi ntabwo ari byo. Niba natekereje ikintu ngomba kugikora, niba nshaka gukora ikintu ngomba kugikora kuko ngatera imbere. Uyu muntu abikoze yabona ko nta kigenda cyanjye, nuko ndabikoze ndasinziriye. Hari muri apprenti ndasinziriye nka saa kumi n'ebyiri, nuko nza gusanga nyine yanyohereje iyo linki n'ukuntu umuntu agomba kwinjiramo no gutangira byose. Yebabawe nsanga ifite isaha n'iminota itanu, iyo kose isaha n'iminota itanu, ariko nyine ntabwo nari nzi ukuntu bigenda muri make. Okay, ndayitangiye namaze kuryamisha abana nijoro ndatangira ndiga ntangira kuba interese, ngenda mbona ya materime najyaga mbona ku mavuta, materime najyaga mbona ku masabune, ntari nzi neza nzimo mfitemo akanosiyo gatoya, noneho ndize ndi kwandika. Yo ngeze hamwe mpita mbona hari ahantu bakora test, ndavuga noneho ndapfuye. Amahirwe ni uko nigaga nandika. Test ya mbere ndayikoze pya mba ndayitsinze, ngira ngo hari harimo amateste nk'ane, ariko nubwo ari isaha, ariko isaha irarenga kuko gusoma, kwandika, kubifata neza, gusubiramo kugira ngo wumve neza, isaha irarenga. Urebye ni nk'iminsi ibiri, yego nk'iminsi ibiri byantwaye. Ijoro rya mbere naryamye saa saba nkiri kwiga byanjyohe, ndavuga oya noneho reka nduhuke kuko nabonaga nyine ntabirangiza. Gutyo umunsi wa kabiri nawo njye nagerageza iminota mikeya gutyo. Nuko le premier z'ukwa gatanu rero certifika mba ndayibonye, numva ndishimye, ndavuga noneho mbonye ikintu nzababwira, mbonye ikintu iyi ntambwe nteye, ndumva ko yego birashimishije, noneho namwe ndumva bizabashimisha. Noneho mwahurikiraga mbereka ibyo mugomba gukoresha, ariko noneho ubungubu mfite ubundi bumenyi nungutse. Ngayo rero nguko certifika ya mbere nayibonye. Nuko rero nza kubona ko bidahagije, numvaga ko nyine nzakomeza kwiga, nza kubona ko bidahagije. Iyi certifika nkiyibona iyo mutanere bineka wa muntu w'inshuti yanjye bavugana, certifika yaje. Upa twarishije, turishima, mbese we yandushije ibyishimo, avuga ati voila umuntu w'umugabo. Nuko hashize rero igihe iki, hashize nk'iminsi ingahe, umunsi washize na nyuma y'iminsi ibiri yatangaye, ariko burya ntabwo kari agahagije, hari n'iyindi ugomba gukora ariyo yiye. Kuko urumva kuri ya liste byari biriho muzo nabonaga ngomba gukoresha. Rero iyi kose ya kabiri ni Skin Care Expert and Made Facial Certificate course. Nuko nayo ndayikurikiza sha, yo nyine yari ikomeye mukuntu tu, kubera ko yari amasaha atanu murayumva, ntabwo ari bya bindi nyine, kubera umwanya umuntu aba afite ntabwo ari bya bindi wicara ngo amasaha atanu bituyarangiza wiga. Oya
ugakoresha nk'iminota 30 bwa mbere ugacumbika bwa kabiri isaha gutyo gutyo nabyo bimfata iminsi ariko kubera ko nari nzi ko ngomba kujya mbabwira ibintu bifatika ngomba kubabwira ibintu nibira nimura mfitiye ubumenyi ndavuga ya ibingibi ngomba kubikora muri makeya ni mwebwe mwanteye motivation ni mwe mwatumye nshobora kwiga nshobora kongera gusubira gushaka ikintu niga kugira ngo njye gutyaza ubwenge nuko ndayize nayo basenke bandayirangije nayo certificat ndayibona ariyo yiyingiye nuko rero ubu rero nari nzi ko kwiga byarangiye ndavuga investe ndayirangije mbonye akazi abana banjye nibo baziga ariko none ubu ngubu mbonye ko aribwo ngiye gutangira kwiga ubu ngubu nkeneye ibintu byinshi nkeneye kumenya ibintu byinshi kugira ngo dufatanye kubaho neza dufatanye gutera imbere dufatanye gusa neza ariko dufite aho tubihera rero navuze ni ntago nabyihererana reka mbereke izo certificate nabonye hanyuma ikindi kintu nakuyemo nuko commentaire nagiye mbona kubera kunutsa izibabaje nizo zari nyinshi cyane ndavuga oya aho kugira ngo nsubire hasi njye dawuni ahubwo reka nzikoreshe ngira icyo ngeraho nse neza mbese version yanjye ibe nshyashya ntibe yayindi nuko nawe rero byaziye ndacyakomeza kwiga nzagenda mbereka n'izindi nawe rero niba hari ikintu ubona kikubabaje kiguhangayikishije ntigitume usubira hasi ahubwo kikubere motivation kikumotive ube inspiré mbese ukuremo igisubizo aho kugira ngo ukugende ukuramo ibindi bibazo n'ibintu bituma uca bugufi bituma bigusubiza hasi ubabara utagira ikintu ugezaho ngayo rero nguko rero izi certificat ni online certificate za Udemy nkiyi ni platform itanga amakoses kuri online hanyuma rero ukishyura ukiga hanyuma bakaguha certificate ukagira ubumenyi bwawe ntabwo ari ibintu bya skin care gusa ahubwo aho ushaka hose kujya icyo ushaka cyose kwiga wareberaho bakaguha ide ubundi ukiga nuko ubu rero ndishimiye uko nsa nishimiye uko meze kubera ko nagiye menya ibyo ngomba gukoresha kandi bitanyangiriza uruhu mbese sinzi ukuntu nayobwira gusa nzaba umuhamya wo gusa neza umuntu wese uzansaba ubufasha umuntu wese uzambwira uti nkore iki nzamufasha nihuse kubera ko nzi ukuntu gusa nabi kubera nzi ukuntu kugira ibintu mu maso bibabaza bijenana rero ndumva buri muntu wese ari fiyeri yanjye kubera ko nsa neza yego buri wese ntago mbizi ntago nzi ukuntu nabibabwira ariko ni ikintu cyanshimishije mu buzima bwanjye ni ikintu nari narafatiye umwanzuro ni ikintu nari naritayeho cyane njya gushyiraho amadrede nayashyizeho kubera ko nibazaga ese ni amavuta y'umusatsi ese ndi shampo zo muri salo ese ni ziriya sipureyi basipureyinga mu musatsi ndabwareka rero kiriho amadrede mbanze nite kuri fesi yanjye kuri visage yanjye uko imeze ndavugane nimara gusa neza nzazikuraho ariko nintasa neza ubwo nzamenya ko imisatsi gusuka ari cyo kibazo mfite nuko amadrede mbayeho nyafite nuko ngize imana rero mbona biri gukora ndavuga nari narihaye iyi gahunda nari nkuko navuga ko nari narateze ndavuga reka mbanze nite ku kintu kimwe
drede nzajya nzimesamo buri munsi kuko iyo ngize umwanda mu mutwe iyo nagiraga umwanda mu mutwe nataga ngira nk'uduheri nkavuga se wasanga ari umwanda wo mu mutwe kandi se najya mpora mesa mu musatsi cyangwa mu bisuko reka cyangwa amadrede nzajya nshobora gushyiraho kumesa uko nshaka burya namesaga muri drede zanjye buri cyumweru nkasigamo amavuta nka gatatu mu cyumweru mbese ku buryo mparanira ko mu mutwe hadasa nabi kugira ngo bitaza kwafekta mu maso yanjye nuko drede rero zaramfashije mu rugendo rwo gukira ibiheri maze kubona nakize rero ndavuga okay drede warakoze reka mbe nguhambuye ubundi iyo nazikuragaho narakataga netaga nkata kugira ngo nongere ntangire bishyashya ndavuga oya noneho ubu ngubu ikintu ngiye gukora ngiye kuzihambura ndemera ndicara barazimpambura nuko ndahambura umusatsi mbona ndi gusa neza ubu rero nongeye ndasuka ikintu nari nkumbuye cyane cyari izi numeri nari nkumbuye ibiryamye nasutswe na mama Chiba yatsukaga kera nkiri mutoya kera nkiga muri universite yaransukaga nkagenda kwiga rwose nkazamara amezi atatu mva inweri zanjye zigisa neza ndavuga rero nzasubirayo nyuma yo kongera guhambura nongere nsuke uturyamye twanjye mva tumpa amahoro ngaho rero nguko ubu ndi umubyeyi ushimira Imana kubera ko nsa neza nawe rero niba usa nabi mu maso niba ufite ibiheri byinshi niba ufite mu maso hadasa neza inkovu ibyo biheri warayobewe ibyo ari byo tuzafatanya hanyuma use neza bya biheri byawe za nkovu zawe zihinduka amateka hanyuma rero mu byo rero muri ziriya courses nari ndi gufata nizemo yuko uko wabigenza kose ibyo wakwisiga byose ariko burya nanone icya mbere ni ukubanza kwita ku byo ushyira mu gifu ku byo urya kubera ko za serire uko zigenda zicika intege uko zigenda zigira imbaraga bituruka mu byo wariye birimo imbere rero amazi menshi imbuto nyinshi imboga nyinshi gusinzira ukaruhuka hanyuma ya mavuta wisize akagenda aza hiyunganira bya bindi biri guturuka mu imbere duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza kugura ubwenge noneho ubu ngubu tuvuye twateye intambwe twavuye mu masuku twavuye mu gusa neza mu gutegura noneho ubu ngubu tugiye noneho dutegure dusase duhumuze mu nzu ariko no mu mutwe harimo ikindi kintu gishyashya dukangura ubwenge dutyaze ubwenge mbese umva tuzamuke ntitugume aho twari turi rero ndasabira umugisha abantu bose babigizemo uruhare bagiye bantera kuraje bagiye bambwira bati ushoboye iki kora iki ngiki n'uriya muntu w'inshuti yanjye wamfashije nawe akantera kuraje mbese muri benshi nyagasana abahe umugisha nta kindi nabwira rero niba utarakora subscribe uyikore ukore like ukore share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane naho mutaha bye.